Reka mbifurize ikaze, mbifurize kugubwa neza. Hano handi tubagezaho amakuru agiye atandukanye, amakuru ya diplomasi, politiki, ariko tukibanda cyane ku intambara ikomeje gushyamiranya leta ya Kinshasa ndetse n'abashaka kugira ngo iyo bahindure amatwara kubikomeje kubera angaha muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aribo Alliance Fleuve Congo 23 MRDP twirwaneho, aho leta ya Kinshasa akomeje kwifatanya n'indi mitwe myinshi ikajya kuzana abacanshuro nubwo bakomeje gukubitwa, ikajya kwifatanya n'imitwe yitwaje intwaro harimo FDLR, Wazalendo, Maimai n'indi mitwe myinshi tutabasha kurondora. Angaha rero turaje kugira ngo tubazanire amakuru uko byitwaye. Amakuru tubazaniye ni amakuru menshi, ni amakuru y'imirwano, ni amakuru y'ibikomeje kubera ahangaha. Agahenge kongeye kugaruka muri Karembe, ni muri groupe y'abashari Mokoto. Ibingibi tugiye kuza tubigarukeho tunagaragaza n'imirwano uko byari byitwaye. Intambara itoroshye yahuje Alliance Fleuve Congo ndetse n'umutwe wa Wazalendo hariya muri Peti, turazana byo tubirebere hamwe. Ni muri Warikare, nubwo wenda atari muri Mpeti, turazana tubirebere hamwe ibyo byose. Turaza turebere hamwe ibyo Lieutenant General John Luboya avuga kuri Thomas Lubanga. Abaturage bongeye gusubira mu byabo hariya muri Karongi, naho ni muri Warikare. Imirwano naho turaza tubirebera hamwe ibiri kubera, uburyo abaturage bari bahungiye za Rusamambo bagahungira no mu bindi bice bya hariya Bwerebusa, uburyo bongeye gusubira iwabo ni muri groupement Ikobo. Ibi byose turaje ngo tubirebere hamwe, ariko ntabwo biri bure kutujyana n'ubundi uburyo igisirikare cy'u Burundi gikomeje kongera ingabo, maze umwanya tubivugaho, ariko baza no kugira umwaku ubwato bwabo buza kugwa muri Lake Tanganyika. Ibi byose turaje rero angaha kugira ngo byose tubirebere hamwe. Nimujye kure rero, Clever Bema ndabakunda. Utari wakora subscribe, nakore subscribe ku Ntare Official kugira ngo amakuru yacu ajye amugereraho ku gihe. Hamya nashidikanya yuko rero muri buze gukora subscribe. Reka nangira kuri guverineri w'igisirikari w'intara ya Ituri, ni guverineri wa Etat de Siège ahangane muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yatangaje ko ubwe yakoze byose kugira ngo Thomas Lubanga ukuriye umutwe w'inyeshyamba za CRP kera yitwaga Zaire afatwe, kuko kuri we Sekibi ni mwiza. Ntibyatangaje avuga ngo Sekibi ni mwiza, avuga ati ndagufata, ndakora ibishoboka byose kugira ngo Thomas Lubanga ngufate. Kavuga ko Thomas Lubanga arutwa na Satani. Kwa kabiri umunsi w'ejo, mu mvugo ikakaye kandi iya ubutumwa Lubanga, ubwo guverineri Lieutenant General John Luboya Nkashama ari mu mujyi wa Bunia, yatangaje ko aho Lubanga yakwihisha hose azafatwa. Atutumariye abasirikari, umutwe wa Waselp utumariye abasirikari. Ni nyuma y'imyaka 4 afunguwe n'urukiko mpuzamahanga rw'Irahe mu Buholande. Umwaka ushize Thomas Lubanga yashinze umutwe w'inyeshyamba yise Convention pour la Révolution Populaire. Ariko rero ubona ko Thomas Lubanga rwose afite ukuri mu byo akora. Uyu mutwe wese utangira ibikorwa n'ibitero mu ntara ya Ituri, ukagaba ibitero kuri FARDC, ukabaka ibunda ndetse ukanabarasa. Thomas Lubanga no mu bwoko bw'Abahima, ndetse ngo akaba yaramaze kwigarura ibice bigiye bitandukanye bya hariya ku mupaka wa Ituri ndetse na Uganda. Urukumva ko Thomas Lubanga ngewe hari ibyo ntamushinja cyane, mbona ko Thomas Lubanga ibyo ari gukora ari ukurengera buriya bwoko bwakomeje kurenganywa n'iriya leta mbi, leta Kinshasa. Kandi tunibuke ko Thomas Lubanga kuba yarakundwaga n'abaturage, abaturage bamutora kuba depite mu nteko ishinga amategeko, ariko leta Kinshasa baza kumukuramo bavuga yuko atagomba kujya mu nteko ishinga amategeko kubera ko yafunzwe, mu gihe abaturage baramwemera, atanga kandidatire, ariyamamaza, atanga amafaranga ye, atambuka, abaturage baramutora, ariko bimaze kugera Kinshasa babona kumwanga. Urukumva ko yakorewe ihohoterwa rwose Thomas Lubanga yararigiriwe. Imirwano yakomeje kwisukiranya
mu bice bigiye bitandukanye ahangaha muri Walikale. Alliance Fleuve Congo 23 bakoze ibitero guhereje kwa kabiri nyuma ya saa sita muri village mu gasantere ko bita Buma na Mpombi ndetse nakitwa Iteya ni muri groupe Kisimba muri territoire ya Walikale. Kanongera mbisubiremo kugira ngo mubyumve neza. Ibitero bikomeye nyuma ya saa sita ku munsi w'ejo ku itariki 13 z'ukwezi kwa mbere 2026 village cyangwa insisiro za Buma, Mpombi na Iteya ni muri groupe Kisimba habereye imirwano itari yoroshye. Ni imirwano yamaze amasaha 3 aho abarwanyi ba Wazalendo babashije kwirukanwa muri ibyo bice. Nukuvuga ngo ibice byabaye Tombe, umunsi w'ejo habaye Tombe Buma, Pombe Mpombi na Tombe Iteya. Ibyo bice byamaze kuba Tombe. Intare za Sarambwe zabashije kwirukanamo abarwanyi ba Wazalendo babarizwa mu mutwe wa NDC Renove uyobowe na General autoproclamé Guido Shimurayi. Ariko ari abavuga ko harimo inimvange, haba harimo nabo kwa General autoproclamé Domi uyoboye umutwe wa CMC. Ngo amakuru dukura hariya nuko intare za Sarambwe zikimara gukubita Wazalendo zibakura hariya zabatwikiye defense yari iri Buma barayitwika banahica abasirikari benshi bo muri Wazalendo. Mpombi bigenda gutyo, Iteya bigenda gutyo, barangije baraza bigarukira hehe ahantu bita Mpeti muri lokalite Banakindi. Urumva ko ibintu ntabwo byoroheye bari abarwanyi bo muri Wazalendo. Bira rero uko byaje kugenda kuri ya échange de tir, abarwanyi 11 bo muri Wazalendo bahasize ubuzima, ariko abaturage bita déplacement massive de la population baragiye abaturage bajya mu mashyamba vers la brousse. Secrétaire administratif wahariya muri groupe Kisimba raporo yatanze ko abaturage bahunze iminuza amavillage yabo ari amavillage twavuze hejuru ariyo Buma, Mpombi na Iteya. Abaturage kugeza magingo yanga ntabwo bari bagaruka. Kuri uyu wa gatatu abaturage ntabwo bari bagaruka mu byabo, baracyari mu buhungiro. Kugeza magingo yanga rero village ya Buma na village ya Mpombi na Iteya yongeye kugarukamo Wazalendo. Intare za Sarambwe zaraje zirabarasa zirongera zisubirira Mpeti zitwika defense. Wazalendo baragenda baravamo, abaturage bahunze bamaze kumva ko intare za Sarambwe zimaze kuvamo. Wazalendo bongeye kugaruka muri ari amavillage uko ari abiri, ariko nago bari bongera kubaka defense. Ukibaza se kuki mama 23 nabo yagiye ikabasenyera defense nihashire defense zayo? Ariko birando ni tactique militaire, ntago umuntu yajya kubyivanga mu ngo amenye ngo ibi impamvu batashize defense ni kuvuga ngo igisirikare cyo kiba gifite ibyacyo. Burya abasirikare batandukanye n'abasivili. Reka dukomeze rero. Hongeye kugaruka gahenge kuri uno wa gatatu ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere 2026 muri centre ya Karembe muri groupe ya Bashari Mokoto muri territoire ya Masisi muri Nord Kivu. Ni nyuma y'imirwano yabaye ninjoro kuri uyu kuwa kabiri ninjoro ushyika kuwa gatatu ninjoro, aho abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 bari bahanganye na Wazalendo. Ni imirwano Wazalendo baje kwataka intare za Sarambwe zaziri muri Karembe, baje kwataka saa 2 za nijoro zuzuye. Objective yabo yari yo kuderoja cyangwa gukuramo abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo, Armée Révolutionnaire Congolaise, bamaze igihe
kirenga umwaka bafashe uriya mujyi wa Karembe. Ibi bitero byaturutse mu barwanyi bo muri Nyatura NCDH bayobowe na Jean Marie Bonane ibari Gatsimbanyi maze ariyo mazina ye, ariko ntabwo babashije gukuramo intare za Sarambwe ziruriya mujyi wa Karembe. Amakuru rero dukura hariya, forte detonation d'armes lourdes, rukuvuga ngo imbunda ziremereye zumvikanye harimo tweruve mashinigani ndetse na RPG muri uriya mujyi wa Karembe. Abaturage bagize ubwoba, abenshi bihisha baryama hasi ku butaka, abandi kumva ntabwo babonye uburyo kumwe. Saa 2 za nijoro nta muturage wakuvira mu nzu, buri muntu aragenda akajya munsi y'uburiri. Intare za Sarambwe icyo zakoze cyakora kigaragara nuko zabashije kubasubiza inyuma. Semere Credit Mate muri iki gitondo cya none kuwa gatatu, nuko ibintu byongeye kugaruka, babarwanyi bashubijweyo. Gusa amakuru agaragara nuko abarwanyi ba Wazalendo uko baje, hari abarwanyi 3 babonetse bapfuye mu nzira. Kwango bapfiriye mu nzira, babakuye muri centre, bakomeretse bikomeye, baza gupfira mu nzira, baza kubasanga mu musarani w'umugabo witwa Bandima. Bose bahita bakuraho ibiganda ubundi abatera mu misarani, ariko abaturage baza kuvuga ko ari imirambo ya Wazalendo 3 bene wabo bateye mu misarani w'umugabo witwa Bandima. Donc naho mu nzira uri kwerekera iyo bari baturutse, kumva ko baje guhura na perte, kuko uko bari baje nabwo ariko basubiyeyo. Hariya rero muri Karembe ni muri sheferi y'Abashari, muri groupe y'Abashari Mokoto, hashize icyumweru hongeye kuba imirwano. Ndibuka ko nevuze hano ku Ntare Official, aho Alliance Fleuve Congo bari bahanganye n'ubundi na Wazalendo, bigatuma abaturage, ariko ibingibi bikaba ari uko Wazalendo baje gupiya kwiba hariya muri centre ya Karembe. Les Wazalendo avec comme conséquence des déplacements massifs et des pillages de biens de la population, Wazalendo baza kwiba no gupia, donc gupia niko dukoresha terme, baza kwiba. Nkuko ku itariki 24 z'ukwezi kwa 12 2025, donc mu makeshi ya Noheli baje kongera kwiba, ariko intare za Sarambwe zirongera zirabarasa zibasubizayo. Ndibuka ko niyo audio ya bamwe mu baturage bahari abayinyoherereje nabashije kwicisha kuri Intare Official. Noneho ubu ngubu ibintu biracyakomeye. Mukanya no twavugaga iriya mirwano yaberaga hariya muri Warikare, hariya muri Kisimba n'ubundi, tuza dusimbukira mu ya Karembe, ariko turasubira muri Kisimba kuko twavugaga muri localité Banakindi, tuvuga za Peti uburyo byari byitwaye, tuvuga hariya za Buma na za Mpombi, tuvuga za Iteya, ndetse ko buno Wazalendo bongeye kwa control. Reka tugiye gusubira n'ubundi muri Warikare mu kindi gice. Hariya harimo abarwanyi bo kwa Gidoshi Murayi bo muri NDC Renove, tugiye kuza muri Warikare mu kindi gice noneho kirimo abarwanyi bo muri CMC bari abo kwa Dominique Ndaruhutse. Abaturage bahungiye aho bita Karongi. Ni imirwano yabaye kuwa mbere ku itariki 12 yahuje abarwanyi ba mama 23 ndetse na Wazalendo wo muri Coalition de Mouvement pour le Changement iyo bita CMC, muri localité yo bita Mulema. Abantu bita Mulema abantu barazi, naho ni muri groupement Gisimba. No hejuru naho hari ahandi naho ni muri groupement Kisimba. Oya, ntabwo ari muri groupement Kisimba, hariya ni muri iriya mirwano naho ni muri groupement Kisimba. Buma Mpombi ni muri Buma, ni muri groupement Kisimba naho, ariko harimo abo muri NDC Renove. Hano noneho
naho ni hari semuse ni muri groupement Kisimba ariko muri lokalite Murema, kugira ngo abantu babyumve neza. Nuko ngo lokalite Murema irimo semuse, nuko ngo ni imirwano yahuje Alliance Fleuve Congo 23 MRDP twirwaneho bari kurwana na Mouvement pour le Changement, coalition de Mouvement pour le Changement. Donc ni coalition irimo aba FDLR ngiye niko mbivuga, nabo bandi ni nubwo budumbu bundi iyo bita CMC iyobowe na Dominique Ndaruhutse muri Warikare. Imirwano rero ni wazalendo baje kwataka intare za Sarambwe aho bita Karongi, hariya aho bita Karongi muri lokalite Murema. Abantu barahazi Karongi hariya kuko Karongi zo wenda Karongi zo ni nyinshi. Hariho Karongi ya Masisi, Karongi ya Warikare ebyiri na Karongi ya hariya muri za Karehe, harimo za Karongi zo nyinshi. Byatumye abaturage benshi bahunga berekera Rusamambo, abandi berekera Bwereusa. Bwereusa ni muri groupement bahunze bava muri groupement Kisimba berekera muri groupement Ikobo. Baraje baraharwanira intare za Sarambwe zirabakubita barabo kwa Domi, zirabahondagura zibasubiza inyuma kugeza amagingo yanga. Rero abaturage basa no bari kongera kugaruka, ariko Karongi yakomeze kuba mu maboko yande y'intare za Sarambwe M23. Hano rero bakavuga ko abaturage bongeye guhunga, abaturage bongeye guhunga n'aya marokalite kuko wazalendo bakomeza kuvuga ko bari buze kongera kugaruka. Ari muri secteur wa Nyanga, bavuga ko abari yepfo bashobora kongera kugaruka kuza kugaba ibitero, bigatuma n'abaturage bamwe na bamwe bari basigema bavuga ati reka turi gukuramo akacu Karenge. Bakaba bari gukuramo akabo Karenge no bari kwerekera muhariya, bari kuzamuka muri Bwereusa ndetse na Rusamambo. Bamwe bagatabaza bavuga ati imiryango mpuzamahanga ishakisha uburyo yabafasha. Ubona ko abaturage bahariya n'ubundi bakomeje kuba victime za biriya bibazo, n'ubundi bikomeza guterwa na ziriya Nyatura, bikomeza guterwa na ziriya Nzalendo zifatanyije n'aba FDLR. Izo ni operation. Ibyo kwa Toma Lubanga nabivuzeho, ikava kuri izi ngingo simbuke inge ku yindi ngingo. Nabinyemereye se mumbe hafi, mana y'isi n'ijuru. Reka ino ngingo ntabwo ndi buyitindaho, niyo muri Karemi, aho bavuga ko ingabo z'u Burundi zongeye ndetse zikaba zongeye n'izindi ngabo bakoresheje ubwato ariko bwinjiye muri Tanganyika. Hari ubwato umwe bwaje gukora accident, kugeza wenda ntago ndibuze kwabwira ngo imibare yabaguye muri accident bw'ubwo bwato bwiyubitse niyi, ariko amakuru mfite nuko hari ubwato bwiyubitse. Amakuru rero yizewe nuko ari wazalendo bari barahungiye mu Burundi bashyirwa mu nkambi ya gisirikari. Iyo nkambi bayita ngo ni Kanshinwa, yari irimo FDLR, wazalendo ndetse n'imbonerakure. Muri Kanshinwa abo bose bongeye kurizwa ubwato baca muri Tanganyika berekera Karemi. Ngabo nabo bagiye kurwanya intare za Sarambwe, ngabo nabo bagiye gufungira Karemi, kuko ngo babona ko gufunga hariya muri Fizi bagafunga muri biriya bice byarananiranye, ngo nabo bohereje Bibogobogo na Pwezero ngo nta cyizere bafite yuko barahamara kabiri. Bigatuma bavuga bati leta y'u Burundi ubwa mbere ari yohereje guhera hano za Gatogota kuzakomeza kuzagera Uvira, harimo 29,000. Nabo yari imaze kohereza kuva muri 2022 kugeza muri 2025, yari imaze kohereza 29,000 bw'abasirikari b'u Burundi. Abenshi baje gupfa
barongera bajya kuranforusayo abandi ibihumbi 10. Ni ukuvuga ngo nk'uko perezida yabivuze w'u Burundi yaravuze ati umubare twohereje ushobora kuzahora ari wa wundi. Ibyo bivuze ko ushobora gusanga niba yarongeye kohereza ibihumbi 10, hari abafashwe matekwa n'intare za Sarambwe, hari abaguye guhera Mweso kuzagera Uvira. Mwibuke ko nyine nababwiye ko ubwabo bivugira ko kuva Gatogota ugera Uvira haguyemo abasirikare barenga 1000. Kandi ngewe noneho ari nabo niboneyeho. Barongera noneho bazana ibindi bihumbi 10 ari ukugira ngo wa mubare wabo ukomeze ubeho. Wibyo bihumbi niba ari 30, niba ari 28, sinzi uwo mubare kugira ngo ukomeze ubeho. Ni ukuvuga ngo bakomeza kohereza. Le même document indique qu'environ donc 10 000 soldats burundais resteraient encore déployés dans l'est. Wango harabandi ariko ugasanga ko hari n'abavanga vanzemo na FDLR. Ibi birigaragaza kuko hari umutwe bafashe bavangamo FDLR zari ziyobowe n'uriya witwa Jeva. Kose Jeva aracyariho koko? Wa wundi se witwa Nibarinde we aracyariho? Abo bose baraza barabongera baza kubashyira hariya kugira ngo bakomeze guhangana, ariko bavuga bati mu gihe mama 23 zaba bimaze gufata umujyi wa Kalemi, kandi tuzi ko hano hantu twavuga ko ari bwo buhumekero bwa hano Afurika y'Iburasirazuba, hano bino byambu birahanga kuko urabizi wenda Kongo iri muri East African Community, u Burundi, u Rwanda, Kenya, Tanzania, Sudani y'Amajyepfo, Uganda ndetse na Eritrea. Eritrea nayo yashakaga kwinjiramo nago nzi ukuntu uko byagenze. Ubona ko kino cyambu gishobora kuba gifite akamaro. Kira cya Bujumbura Kalemi Bujumbura shobora kuba hakoreshwa ubwato bufite imbaraga, kuko ubundi kandi iriya iza ku mwanya wa 2 niba atari umwanya wa 3 muri Afurika ishobora kuba ifite profondeur ndende. Iriya lake Tanganyika hakaba ari lake n'ubundi ubona ko ifite n'amazi meza, ujye ureba amabuye ari hasi, gasanga ko ari ikintu cyo u Burundi bwa beneficiaga a partir y'icyambu cya Karundu cyangwa bino byambu biri hano Uvira na Bujumbura, ndetse na Bujumbura, Kalemi, Baraka na Uvira. Ubona ko ndetse n'icyambu cya Kigoma muri Tanzania hari ibintu byavaga muri Tanzania bikaza bigahita bicishwa mu mazi, bikaza n'ubundi wenda bakaba banabifatira ku cyambu cyariya bikamuka bikajya Bujumbura. Bakavuga ati mu gihe tuzaba tumaze kubura Uvira tukabura na Kalemi, ibyacu bizaba bimaze kudukomerana. Kandi ugasanga ko u Burundi buri kwigira umuturanyi mubi kuri Alliance Fleuve Congo. Ibyo rero bishobora kubagiraho ingaruka. Bakavuga ati reka turamforce ndushaka tuyende dushire, ariko turebe ko Kalemi igomba gusigara n'ubundi iri mu maboko yacu. Bakunzi b'Intare Official rero amakuru tubafiteyo ni menshi, katubararikire kuza gukurikirana andi makuru turi buze kubazanira mu wundi mwanya. Mukomeze mugubwe neza kandi mugire impagarike n'ubugingo, mugire Imana n'amafaranga. Uwiteka akomeze kwibanira na buri wese. Wakoze subscribe ku Ntare Official, kandi namwe mukore, abatari bakora subscribe ku Ntare Official muyikore. Mugubwe neza, Uwiteka akomeze